kumari na warasebye sha ako marino giye no kuntu yajyaga yishwanyuza kuri Filipita eh aza barabona ko ni ne yavunitse nyine wora kunigiraga cyagiye muri andirimbo ngo eh arena Shadibu kuzanga ukikaraga kuri Twitter cyase na za Instagram ugenda werekana ukuntu umaza kumera neza cyase ibera ryawe rishinze ukuntu ndagira ngo katagurishije sabase warasebye kwikomereza yesu we dore izina mengutse ni irihe ubugo none bavuga yuko urumva ngo umuntu wese bavuze ngo yisanga mu roko wa mfura ngo yitamo ari Shadibu eh namutse igyore eh ishyiramo turiro ninde mwiza oya urabona wajye isimbi iranica n'ubwire yuko ijya abagore barira babuza abagabo none ni nkuru ngiye kubwira nga harimo ba isimbi ngiye gora ku muntu wa mbere isimbi no yirinde unyange unkunde isimbi warasebye mama safa nawe ndabushye mu mwandiko mama safa saba urabona shasha amakuru yasohotse nuko agiye gusohora gora gwa muri iyi minwa ngi nduru ziravuga Sileka nanye basoze ndetse mbifuriza gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi ndetse mbifuriza kugira ngo mugire ibihe byiza mwe mwese mudahwema kutubwira ko mukundi ibigano byacu ndetse mugakunda amakuru tubagezaho umunsi ku munsi mbabwira ngo tubahaye ikaze nyine nitwa mwire Jason nige mukomeje kujya mu mwana nawe aho uyu munsi turi mu kagoro bakaba papa turi kumwe n'uwitwa Mike Mob kavukire w'inyamirambo producer genda cyari yakavukire inyamirambo producer Mike Mob kuri fresher nabyo ushaka se gucci umunsi kwambaye n'umwe nka batupake bakera ngende gucci man subize neza ngenda cyambara hashtag M3 ntagari bya byangusanga uzi utambwira ko ntawe ushaka kuba rasebye hoye ngende ntagari nsubira muri gana rasebye muhire rasebye ariko izi ni hashtag M3 bro tazambura nambaye cyango cyabararuka nambaye wangirere wallahi bano bitaga wangirere rise na 05 zo ni pano z'abasazi nge nambaye hashtag M3 hashtag ni brand hashtag M3 eh wamfura bumeze ute nzamura muturi ariko kutanzamura uyu munsi shaka kugira ngo dutangire dukubitira ikinyoma ku kikumbi gikubuye uriya naje gusanga uhire niba kuko warambwiye ko nasebye amakuru narayakiriye bambwira ngo kuko warasebye si wowe wenyine hari abandi bantu naje gusanga cyakoze igikundi kiri mwa bantu niyo bantu muri kureba ibi bintu muraza kwicara museke mutembagaye kuko ibi ndi kuvuga ndatanga fact wenda sindi bujye muri deep cyane ariko ibyo muri gumbe murasanga ibyo bintu ariko bimeze mutari mubizi yego wamfurawe twajye muri warasebye uyu munsi muri wasebye uyu munsi wadutegura iki wamfurawe ndagira mbere ko abakobwa bazwi ubwiza n'uburanga nk'iki gihugu cy'u Rwanda ariko ugasanga ubwiza bwabo n'ubustari bafite barasebye nta kintu kimwe bamariye barasebye wamfurawe nta kintu bamariye ari kuri kuvuga ubugambo nyine ugasanga wenda aravugwa wenda abana mukora ibintu mumenye ngo ngire ko bagomeye wamfurawe mbabarira urase ni nge ntago umugabo mana mbabarira mbabarira nabonye nabonye ngo sigaje gutangiye no kundakaza ngajya gusenga ngo Imana ngo inyumuga cyo kuza Imana isimbi na yagikanyarira akurika nkureka kantu yagikanyarira kwanza reka mera kuri uyu muntu ngiye gukora ku muri isimbi alliance si isimbi gusa mana yisi ni jumwe muzi kureba abantu bitabaye isimbi bose aho bava bakagera uravuze ngo amazina yose y'abantu bitwa ba isimbi ngiye ari ikintu amaze kuvumbura none na cyano bita isimbi ni yabagore sindi bigaruka ibyo bintu oya oya muhire ceceka bavuze ngo besiga ibitunguru isimbi iranica n'ubwire yuko ijya abagore barira babuze abagabo none ni nkuru ngiye kubwira nga harimo ba isimbi ngiye gora ku muntu wa mbere isimbi no yirinde uyu nguyu usiga acuruza ikimana kuri internet uyu nguyu waje gusanga umwenge wazaba ucuruza kuri internet bikagira inzira unyange unkunde isimbi warasebye ngiby'iminsi koko ni mibi bibabaza abakundanye hanagura ayo marira
twikomereze sha twikomereze ngo nakomera gutumwe twikomereze sha utaza gutuma ngenza no kwisubira Simbi yasebye ate zambwa kuri Simbi uyu ngwe numukobwa urumva wakura muzima utari bwiza ariko yanga kugira ngo acunge icyo bita dignity yiwe ngo yavuye ngo yavuye ngo muri South Africa n'amagara agaruka mu Rwanda ayo makuru yari ari nabi nasoro cyaka yo kiri ndege yamuzanira papa wawe cyane ya mama wawe nabyo papa yagura indege baramuturumbuye wewe wagura indege utaruka bamuturumbuye yari ari urumva yisanga ina mu Rwanda eh buryo ngarongera abacika subira washaje gucuza ikimarage yakaba ngiye ngafite na kamera ziya zira mu maraye zimwe zo kuri Brazzers banywa kina pornography ngo nasigaye acuruza ibintu byiwe yaje gusaba yasabuye ibiciro nyine cyiza kiwe yasebeye handi mahanga ntiyasebeye mu Rwanda eh ariko mu Rwanda hanga entertainment rusanga umukobwa wabaye umustari eh bikamupfira ubusa ndaza kumutura kane kari mu mukanya twikomereza urakoze wamfura we nzambura nkubwira undi witi Simbi uvuze ngo icyuwa kabiri ninde yagize ate ujye uvuga ko yanasebye ariko nutabivuga birakubikunze komereza wamfura we Ureba koga cyo ngongo bari muri ngo bosses baby ngo sinzingi rya boss babies ni cyinda ry'abantu bafite amafaranga ama hamwe babaye Simbi barimo naje bakura botoka bajya kwa boss wowe uracyara wanda uteteka nari ubwire ndagwa facts zigazigaragara ubuse uyu ngo bitanga Simbi ngo Christian muri boss baby uramuzi oya imbere mu mwita Christian wamfura uje uvuga izina rye nari binashaka Simbi se kwamaza kwigara cyeteka mubwira nyine nari urwo wasanga wenda najya gutama konabonye se uwundi abakobwa bose kigaranga yavuze ko akeneye nge mu gihe duruka kuvugana muri press conference bara narimoye nge mubaza ngo kuko umugabo aramushyira agukeneye byasaba iki ahita avuga ati ngewe nubu ahubwo tuvugane yakirikare ibyo yarabimbwiye nibushyushye ati nibushyushye twikomere kandi nge namukunze mfite kege yarushyushye ni uyo were rero muri bara abakobwa ubwo ni boss babies nyine batwara n'abashyushyushye ni bajyana ubwo rero basindi ko batakugiye byagenze ubwo umugabo ubwo umutajyanye byagenze bite kiraje gese mfite ubushobozi warasebye gese ngewe mfite nuko ka yange nayo bagiye mbagutayemo humura warasebye uyu gwi Simbi ndaje ngo warumwandiko we nawe Christera nyine ingo Christera ndaje mbugwira umwandiko we nawe Simbi se ko rumwe warumwe ufite ubwene gihugu ngo muri nuza bwa bw'abantu b'abazungu bafite imisatsi yikaraga wabayite wowe ni Kristera shaho ufite amabuno y'ishya rya Instagram shaho wagu uyabona wowe ngo ndagucikane uyu mukobwa urumva yego nyuma yabavuze ngo afite ikibuno kinini yagiye kukera bakirasha afite akabuno gato keza wamfura cece kagubwiye wose uduma kugira ghosting cyaza kubwira ngo cyakoza numvisha amagambo arimo arabwira abantu hari ngende ku ruhe rwego ngewe nge na amateka no kumutwara umureba wundi uzaya kumukura he mwese mwarase cece kibyaho ndabyumvisha bya mwarase yego ibyo byo ndabije nushaka ba Marina kwanza nawe kamushyire mwandiko Marina warasebye sha reka ndaje nkubwire uravuze ngo arataranuje Marina imyaka nayo izi numvise bamwe bari kwikoma ngo Marina nubwo yijande nani ndakora ku mwandiko uyu ngo ubita ngo uyu ngo wabyaye uyu ngo bamwita ndi harya mwita ndi nguye inde sha wabyaye we kwinica sose ko kwinica ngo arabyara kwinica bamwe ko yibarutse kwinica yibarutse iki kwinica n'abakundi gushyira hanze abantu bari kumbwira hanga bose bari kumbwira ko kwinica yibarutse sinongera kubigaruka oya ibyo tuzi ni bya kera buriya kandi ngo aramishigije ceceka ngo bwe nese ubuko bwiwe bwa kunjo wabuze bwa mbere he ari mu Faransa kaka waramutashye kirisha mu Faransa nese igeze ko rubukwe mu Faransa kumwe nante kinsha yagiye hanze ari mu Faransa oya kwinisha turabaze ko bwe twarewe no bagiye bakuye huye ngo na depression ibyo bindi ushaka kuvuga ngo yose myaka yari mukwiye nyine kuko viye yose ubisubi wundi no tabizi neza umu DJ batete na se ufite depression nago musi sikuri umusazi wowe viye buri yari kintu tazi n'ikimwe viye urumva numuganga wari yari umuganga wari niba atari n'uyu munsi nibyo ni numuganga wari urumva niyo mpamvu buri ira mugo wa mukobwa agira gace zo kuyasoka igihugu nese ka nkubaza ndakubiye ku mukobwa wa yanariringe n'indirimbo sha yabareyo sha naguyizi nyine naje kuri indirimbo za dore yarasebye yajya hanze ariko wenda yibarasa umwana sinca kubigaruka afi umwana n'izani by'abana umwana n'uwo muryango tushyira ku rwande muhita ntabwo tuze nyira sinca kujyana mu mvuto wa mfura nagiye kora mbonejo wundi urumva ikiza no kuyibaza umaze kubwira Baba yafashe makacha arimo aravuga bya bintu bye. Tudukaye kuvuga agiye kuvuga bya by'imiryango. Kandi makacha ararahiye ngo uzakoryo kose. Mvuto. Oya nese ko yarabya nitwa mukomera amashyi wa mfura. Uza n'ibyo ngibyo. Uza umuntu se nabyo. Yaje kuri Marina nakwihoreje ibyo ngibyo byawe. Marina nawe sha. Baza kubwira utwambara nawe taruzi. Ana ni mwiza. Marina njye ndukubwira kuri nuko burengo nta mustaru cyarakegese. Warubizise? Ibyo nabyo nze ndukaza. Ugize mu cyane cyakera. Ni wowe wa mutipe w'i Burundi.
w'Burundi amasukuru yasigeze gusokasavuga ngo yiteragamo buryo ngo baramukubita ngo bamuraza amajoro ngo bamukubita ngo bamukina ibiki ibyo se nabyo se abanyarwanda bari kureba ibyanye ibyo nabyo se uyu mukobwa Marina nyuma ya cyangwa kuko se mukubita ngo nzamuri isukari nyuma ya Marina urumva asengurutse ibihugu byose sha bya East Africa akorera ibitangaje yisanze amaboko ya Philippe Eva ni muzika se n'umuzi cece kijyo ngibyo ubwo niwe muzengurukije rero yarize nese irandi rimwe nawe itemberezaga buriye iki akuze kugira ngo irandi rimwe iguhereze ari ikinyarwanda ugikore kandi urabizi neza yuko gakondo burabazirinda cyane ariko Eva ni muzika ni musore mwiza unasobanutse burasi yitwa yiterekagamo eh yitwa yiterekagamo ntago mbizi yese nani n'umukutaje cyangwa mubwire nyine urakora ko abanyarwanda benshi n'abantu bazi gucece gusesengura byatari baravuga gati buriya badirama yateretsemo akavuga ati ariko ibyo byaravuzwe nese igitwe urabizi ko gishyiragamo ntabyo nzi rero reka nkubwize ukuri Marina nyuma yo kuzenguruka abahungu bose bo muri East Africa akora udutangaza sha yaje kurangira nawe umunsi imyaka yakuze n'umubwira ngo Marina warasebye sinshobora kugira ngo ariko kuba umwandiko wawe yabuze umuntu umushyira mu mago n'ikindi imyaka ye ntabwo iri kugaragara toka wene se wamushyira mu mago ntabwo bakoraga muri myenda cya kirembo cya wamukire uri kwirukanya nyuma ya siyaka murwaye ari kwirukanya nyuma ya siyaka muremba ntuzana amagambo turabizi twese siyaka muremba afite amateka ntago yubatse ikihe kiraro ntago yakemye se inshuti yari umusekirite shanga bikarangira igihe hanze kazana n'umufungo shambuka burya abanyamakuru mukajya nka muri abasazi nari nubwo yasebye ariko nawe uracyari kuranga dore wowe wicaye nta n'ukwetura uzi mugera wo kwambara nta kibazo wamfura twikomereze nyirubwo uzarongora nawe nibagutamo nyuma yaho Marina asebeye n'inshuti ze zindi z'abakobwa ndaje mbashyira ku murongo aha ngaha ba sitari ugasanga ntakiriwe Mariye natekera mu rutanga grace uvuga ngo babuze abagabo nyine ni se nde wakwemera umuntu w'ijanditse ako Marina ugiye n'ukuntu yajyaga yishwanyuza kuri Philippe eh haza kubona ko niye ne yavunitse nyine wora kunigeraga cyagiye muri andirimbo ngo arena mana yanjye mari ako ba deza ndi muzi yagaye abantu barimo gutaranuza kandi bagomba kubaka urugo rugakomera wamfura we reka bita gushyira undi muntu wasaje anga kuri Twitter rwandika abantu nta muntu adahe bizamuka wamfura uzamutse kuvuga yese ivaze na gitimi gatete ejo namuvuzeho inde wowe Shadibu Shadibu ndakuzanye mama w'abana babiri wowe uri mubyeyi ariko mbwize ukuri warasebye wamfura we nushaka kubihakane ibindi ndi kuvuga ndabizi wari ufite umugabo mwiza ufite amafaranga ejo bundi agiye kubona mbona n'uburiye none ngiye kubona mpano icyo cyane ngo esera amakwera yagiye avuga ya makuru yiwe kwa muri ndabikesha ngiye kinyamakuru ta Big Town shambabaze shaje reka mbabaze shadi ya do muryango wa yose nyine nyuma yo guseba yaragiye yisanga yaraje ko abantu bose yaciye hajya kugira ngo abe umustari cha wa mugira imbabazi mbabazi yaceceka nkubwire nabanga ngira ngiye buriya ngo umuntu wese yaciye kugira ngo abe umustari shadi yamusuye inyuma aramwivugana twabonye amafoto gusa nguzanye inkuru zo bita matrone muri karabaye inde matrone hose ya mateka wa mama matrone avuga ko ari umuntu waze shadi ya mukazi ku busire queen njya kanawe ni ukuri ku imana uwo nawe n'umusire queen uyu munsi reka byara yabivuyemo imyaka yabo burya ngire ze 35 ngo ubushaje none se mubwire nyine none asigaye ajya gusindira buriya ngo kuri ngo narayivu eh ajya kwa gasongo barashare ko ibyo bintu byawe wamfura we handi kwa gasoro kana gasumari karashakishwa kandi nyamara bashyira mitara rya kandi ibyo muri karabo ngo nari rizunguje ine kana gasumari yijori guye bajya kugahiga eh nese ibyo aka kwa basise bwa mero ka ufite umuponza mbono ufite amaboko atareshya ngo yite ya miti nose gidaje wigize ico gera zi munsi wa uyu munsi cha kugira ngo nani oya reka mita bivuga Shadibu kuzanga ukikaraga kuri Twitter cyase na za Instagram ugenda werekana ukuntu umaze kumera neza cyase ibere ryawe rishinze ukuntu ndagira ngo kadi ngo rishinze sabase warasebye abana babiri bose bakonza aka kandi atangusubiza inyuma ubwira ni we mu basere kwi ni bose bari kigaranga warasebye ubusere kwi bwa myaka ugejemo aka kandi ntago arimo akora ibyo bintu hari abana bashyashya sha kuriya ni mama Meteresi nawe gendere ku ibyo bintu byawe ubuvuga yigishije ari mama Meteresi yigishije ndeze yarakugishije yatanze ibiryo muri lockdown ntabwo ubizi ntabwo ari kusoba undi wari ufite amafaranga kugira ngo Didier Brian yarabitanze inde Didier Brian yafashije abantu subize hagenda wowe ibyo kwirirwa umuntu yiriza se nese genda ako se ngiye na ndi usura mana abantu bagiye batanga urumva amafaranga mazima n'abantu bagiye basapotinga abantu kandi si bigaruka yakoze business turabizi uwitwa Mbabazi Shadia reka byo nibyo yashadi yaje gusindira hariya ikintu cyabaye ejo bundi ajya guserereza Jimmy Gatete wari uhari igisabo kirenze gakira ni iki umuntu abanyarwanda bakunze
agatsinda igitego kirenze gakiriye bakamusogana. Ubu twavuga ngo uriho n'igipfuko. Umva ngubwire n'inyine umutwa waturikije. Reka kuzana amagambo. Ubu ngo ushobora kugira ngo ufate amateka nkariya. Uze kuyapfobya uvuga amagambo gusa ngo uyu ntago ari ku top 10 yawe. Wose urinde. Warasebye igihugu cyose cyakuzi na mudateresha. Nawe warasebye. Ngewe narasebye nyine ndabi. Nese ubangari warasebye. Ngewe nuko nari no gufunga studio yanjye. Impamvu ndi muri studio yanjye ndi muri studio yanjye. Ntabwo ndi muri studio yanjye ariko ikintu byanjye. Nyine ubwo nyine bakuritse. Ni amwe mbari nyewe. Ne twikomereze. Twikomereze sha mu bantu basebye bose. Ubushazi bukuye cyatarongorwa nukubera iki? Yarashaje none se ntuye. Yarashaje guteze kandi ajya kiri kimana. Nukuri kimana ashaje. Ha mwana wabona inzoba afite wowe? Ako nukuri ashaje muhiye. Uri ya mwana. Mese turetse kubeshya ubaguhaye. Wose urabona ashaje. Batakaramo. Reka sha nibwo atangiye kubaga 10 wa mfurawo. Babaye. Mwere n'ubundi kandi bya bicecu ndunda je byirukankana. Ubundi nkubona ukuntu wundi iyo nyibicecu. Yasenye ndi igisaza. Izi mpamvu ibicecu nibyo gurukana nibije bikubwira ngo nyine ngo bikugore utwana twimisi turakugora. Atoma mure kuraho umuriro. Nushaka kunde kurane mubwiza ukuri. Wowe akabwo reka mpite nkuzaho. Wowe bitewe nuko ufite karande kugira ngo umva abantu bashaje ari ufatirana urabumbwira ati nawe akunda urashaje. Ubwo nyine ngo nange ubwo ndashaje nakunda. Urashaje. Eh, wameze ute? Iyo nyine byanjye ngeze nyine ndacyari akamukenye mirambo ngeracyari akamukenye ushaka kwigire n'u kandi mura nkubwiza ukuri njye muhire sinanijanditse cyane gukurusha kubera yuko abantu bose mwe muri game mwanga n'uriye wakwiye kuzuvuga Shady Boo neza kubera ko wewe mwari mukuru wevu zima inde yakanagwa njye ndi urwego rw'uzaba upromote promoting iki yaririmbye ndee wese uramera dejo bundi inde arimo aravuga ukuri ngo bajyaga kunyara ngo kubiti ara ngo kujya bandika ngo nuzo ngo kubinyamakuru kirage naga no murakora ngo nyamakuru wowe Jewa sicyo genda ni imari. Icyo giye ubabwire, cyangwa ubwire, cyangwa ubwire. Igihe studio mu buryo gwariya urumva? Yara makuru bakora bona bizi. Wewe cyagaga ni wabivuze se cyangwa cyagaga ndabyibukanye. None se. Ariko icyo giye wowe urumwe makuru ukomeye byatanye. Imyaka ingahe se? Asa muri byaka ingahe man. None se nyine kuki uri kuva kandi utazi n'imyaka? Nyine bivuge kubera ko ngende kuzi kuva na cyera. Ntabwo nari ndi Kigali ntabwo nari nakambuka. Wabaga mu cyaro. Ikiraro cyanjye cyanjye. Wabaga mu cyaro. Yabagenda. Wenye se nari mfite. Cyangwa ubwire. Ubwo nari urwego rwo rumaragaragara. Uri umwana mutato muri game. Nari mushaka kumenya amakuru yawe. Toka kure nawe. Kwikomereze. Yesu we dore izina mpingutseho. Ni irihe? Ubu ngubu noneho bavuga yuko urumva. Ngo umuntu wese umuvuzeho. Ngo yisanga mu rugo kwa mfura. Uwo ni inde? Ntumbwire ko ari wa bamisi. Ndumva bisi. Abaya nawe reka ibyo bintu byawe. Udatuma ndira. Bari nkubwije ukuri urumva uyu mubyeyi. Sinjya kuvuga amagambo akomeye cyane. Bagiye yatwaye ikamba rya Miss Rwanda binakangahe. Uyu muntu urumva uyu muntu ni umuntu waciye agahigo kubera yuko ni umuntu wese utsinda Miss East Africa hanga mu Rwanda. Yateguye n'amarushanwa. Birangira amarushanwa bavuze ko haje kumuvuganya cyane kumuvuga cyane kumuvuga. Eh. Ninde? Urakeka yinde ni kuvuga. Ese rwose se namwubije si Mutesi Jolie Shane wabonye ko yabaye na mwiza. Hakuwa bayo ute wamfurawo. Wirajya. Ejo ni muri Amerika yeze reka kubaza Ostamu ari Shady Boo. Eh. Na Mutesi Jolie. Eh. Ishyira muturiro. Ninde mwiza. Oya urabona wajya he? Najya he? Reka ngende mu muntu ufite ubwenge ufite mentalite. Wajya kuri inde? Reka ndebe mu muntu ufite ubwenge. Wajya kuri inde nyine? Nyese umuntu wagiye mu Bwongereza n'umutararenga utararenga muri South Africa. Ariko mbwiza ukuri ayo magambo na Shady Boo yazengurutse. Yazengurutse he? Usaboneka bose yatereshaga n'amavideo ze yagaragaye naze ariko Mutesi Jolie we yagiye mu Bwongereza agiye gukora ikiganiro n'iki n'abanyeshuri urasaba yavugisha abanyeshuri muri Oxford icyongereza cyo twara kibonye cyane cyasha dukanya makambo mana ugashaka kugira usana maka kwanza sindi kuvuga Mutesi Jolie avuga icyongereza neza ndio nari rya kuvuga yavuze iki cyo kubwire nari ndabyemera use icyongereza yavuze kuri aka tumu cyangwa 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 icyongereza icyongereza cyasha ndi kuri cyuzi Afrika ngizi very hot nyine Shady Boo Shady Boo utuntu tweyikora gihe yitwikira avuga ati ushaka kumaza cyane igiswe n'abazo turakize ngo beach ngo cross ya ngo oya hotel ya osea hotel ya osea sha nubize se uyu munsi asigaye yandika icyongereza kuri Twitter ngo yabonye ngo umuntu ushinzwe ngo kumanaginga ngo social niba hari umuntu abonye urasimbogo kuri Twitter mu kwandika Shady Boo ku rwego rwiwe sinshaka no kumugaruka umwe nawo umwandiko nawe urangije ngo nyimbwe za kugira ngo imbobo nyimbwe ukuri nge sinze ta kwita imbobo ndashaka kugira nari nicake mbi imbobo yasebye kuko se ubwa mbere nsebye ariko nawe imyaka yera mugaragaza ubu se ubungu nakubwiza ukuri uko ubu ngubu umuntu avuga harya papa wabara abana ninde no umuzi inde barabana ariko se amateka se nahari avuga ninde ni umuzi papa wabara medisari Ndakubwiza ukuri uko uyu mukobwa ufungisha abantu bose hasi hejuru. Ura nawe namushyira muri kagatebo ka baba. Sha Jean Paul ariyo sha wamfura. Uburoka ngarema aramukura yiturije. Jean Paul sha. Dore nshuti yawe ugenda uzana sha kugiye ko sha hari wabaye na pasteli. Ha
ariko ejo bundi naganire n'umuntu umwitwa wofu wati atambira ati ibintu bihari ceceka ceceka ikibazo cyawe ati bamureke bafashe n'umuntu usobanurire umuntu bita mutesi jori ntago muzi neza si misi rwanda bino mu rwanda ngako ko no muntu avuze ngo abagabo bose bogi ni inyana zimbwa ngo ni inyana zazo ariko yaraje abengera ari dekarara atanga n'usobanuro ndetse anabishimangira ngo usobanuro bwo ratwara bwumbisha yo giye twese turanga yasabye abagabo bazimeza yuko urumva hari abagabo bazima n'abagabo baraburije urumva wenda shoko yavuze bitewe nuko ase turetse kubeshya neza hari abagabo babakire sibyo yari kuba abagabo yavuze nyine yababwiye nabo reka tujye tumenye ko nese ninge wa mbere uvuze ko abantu basingiza abakire hari abantu basingiza abakire ariko nyine hubaho ugomba kubaho na bibirega bivuga nyine ngewe ntago nakubeshya abantu avuga ngo umukire n'umuntu batanje ntago namuvuga niyo mpamvu mubwira ngo rero wasanga abana mutayemo n'imiriro akavuga ati ziko navuze n'abakire n'abize abantu bose navuze mu navuze amakire ariko nibikora yuko abantu babonye ko abagabo bose ari imbwa ubwo rero namaze gukora ko abagabo bose ari imbwa ariko yavuga ko ari imbwa ngo nubushaka imyaka ikomeza yikawuntinge ayishyira kuri lisite avuga ati itanu irashize utangira ko ataranije ariko ndetse kankubaze ugeze ubona umuntu wamwambitse impeta ese niba atarashaka ni ngombwa mbese wigeze umuvuga ngo urumva ku bwiza bw'iharo umuntu wamugendera mu rwanda ahangaha we kutarashaka inde wowe kintu arasebye nsaba ari igisebo cyane cyane nkubwire ereka si njye njyenyine n'abandi barahari ubusungu turetse kuvuga amagambo mutesi jori ntange kuneza abandi ngo abasiga amavuta njyewe n'uzazi ukuntu yari aponye tona yahita nkurenza urugo nta kinyange we yari ahagana yari aponye toji sirongera kubisubiraho ndahita mbivuga ntagaruka kuri ibi bintu mutesi jori ku myaka yawe nyuma yawe se abagabo bose ngo ni imbwa urwego rwa tubatora ukawuntinga aho twicaye baragutinye cyangwa babona ko hemye yaranabahabije kubeshya yuko amagambo ejo muri dekati yasohoye avuga ngo muri gupostinga uyu muntu uta jori araje urafungije mwese arabamara ibyo ni dekati wabyivugiye ubu nanjye nagizemo ubwoba ntabwo nshaka kujya kurya imbuto sinjya kujya kurya biriya bigori urenga n'abantu banze kurya ibigori bidakaranze abantu bamaze kurya ibigori karanga hazana ibyemezo bya muganga ni uko wamfura we ese ubizi wowe sinshaka kuvuga amakuru ari ahantu aba yaza azajya kuyabara icyo mbwiye cyo ni kimwe nawe ni muri ka gatebo sha sinzaza kukavuga akahe wamfura ndabye kandi tugeze kuri nde mu bantu basebye uyu munsi mu bantu mirongo itanu uzagera tubareye ndabugizwe n'iki ariko wowe ufite imyaka ingahe sirongera ngo kuri ibyo bintu byo mu nda tubareke ku baminsi bose ari mu kigo ahangaha bitazara ku muntu bita ngo uyu bita Liliane sha ntabwo mwamuhaye ikamba rye ntabwo mwamuhaye ikamba rye kakana keza koko nyine n'umwana mwiza ubwiza bwe se urega baravuga ngo ubwiza bw'umukobwa ntabwo muza ku ruhu mubugira gute ubwiza bw'umukobwa ntabwo muza ku ruhu mbese reka nkubaze amagambo barekuye imiro yose urumva abadekati bakata utuntu tw'uturu bavuga ngo uriya mukobwa buriya wari uzi neza ko ibiciro byose buriya yariye cyagiye mu isi rwanda wamuriza ikamba yakenyeye akigendera nta n'umuryango ugeze kandi avuga ati amuhe n'akanyenyeri ntako waretse ibyo bintu wafura ni ukuri pe ndakubwira ibintu bya nyabyo ushaka gutuma ndakara murange iminsi yarayibaze ku ntoki urumva yarayibaze urumva nawe ari kuri lisite kubera ko igihe cyose ibintu byavuzwe utangiye kuzana za nkuru ushaze kwa amafaranga ye ako se bafashe mama warimo kuvuga ibintu bitari byiza abanyamakuru nk'amwe rero mbese niba ibaze nyine umubyeyi yifata akavuga ari amagambo avugana n'agahinda n'ibiceri bya ubuki bamuhaye ntari kintu igeze amuhereza ndumva nananira noneho ngewe bari ugasanga nkure wese umugiriye impuhwe mukamara avuga ngo ibintu ngo by'abakobwa bameze gutya urumva ngo bateye neza ngo abana ngo afite utungo zishinze ukuntu ntabwo noneho ndabyumva uyu mugiriye impuhwe rero afite iki cyiza kikirenze se akagugize nk'uru ntagaratara uzaho humura humura mubwire rero iminsi ye barimo barayibara kubera yuko amagambo nkari gifashe amafaranga urana n'umugabo wanakwizera ngo nguki uravuze ngo abagore bafite amafaranga ntagomba kurongorwa se ubwo ngubwo ngewe njye bishyizeho iryo jambo kubera yuko abakobwa bafite amafaranga barayiyubashye mbese kuri umukene kuri iki nyange tegereza nyine bajya baguheza amata w'inywere njye nubwo nkennye urumva nubwo nkennye simburana nawe reka nyine ukennye ubuzahura unakennye nyine wa gicucu dore ko kireba nyine narakennye ndabyemere reba urusura ufite ubu amafaranga ufite ubu ngubu urumva reba nawe n'umukobwa akomeye kugira ngo umuyasangire reka nkubwire amafaranga ufite ubu n'umukobwa akomeye kugira ngo umuyasangire ntibikunda bikunda uzi ko abanyamafaranga nta n'umuntu wamenya ko abanyamafaranga muri ndetse wowe abanyamafaranga ese ndayafite uhita utangira kwiyiriza ukavuga ngo amafaranga yari amusanzwe umeze nabi ahubwo abanjwe n'umukunzi wawe ubu ngubu wagira ngo wandikire ujye umukandida kandi wasanga iyo muhuriye mu nzu ujye umubwira atari ko buriya cyo kunsura ijoro ntabwo byakunda muhire kuri lisite uyu mukobwa Liliane ntimukureho nawe ariho kubera yuko imyaka yiwe ntugire ngo nta bintu tuzajye tubaranga niba nta kintu cyane na keza ngendana na kamwe uyu mukobwa Liliane warasebye
kuba utsindira amafaranga muri Miss Rwanda nunahereza uwo mama wawe bashaka kandi yarakwibarutse nagande yamuteye urangwa abona karakane na kandi nikinegesha abona ni kinege ni kinyange nikinegesha ura mwana so ni kinegera cyanago tubize mita nzamuka namubaye musanga ari mu Rwanda ngakora ko uri iza Miss Rwanda harimo n'abamise bakombwa mita kugira ko bitanita pendo sha sha baretse ura muntu anita pendo urabizi neza yakoze ibintu bitaba mu Rwanda anga afite amateka ariko Anita Pendo? Yeye afite amateka mu Rwanda anga? Yego. Musubira mu Rwanda mwiza abantu taramusa. Ni musi mwiza ni umu DJ mwiza. Ubwo musi mwiza rero ntago muza kugira ngo urumva araburiza igihugu cyose. Shao ndese ko atagumiwe. Anita Pendo akeneye umugabo. Leta mu fact ya mbere. Wowe nyuma yo kukoza ubukwe urumva? Ubwo yagiye agenda gye. Ndo kukoza ubukwe. Anita Pendo ryo nabwo yakoze? Ntabyo nse nago nari ima. Afite umwana. Anita Pendo afite umwana. Wishaka kubyakana. Nise niba afite umwana umugore nubyara ari kubabaye ute wowe ni utarabyaye wowe niburi kinyange bigende bite akomanaka nkubaze nese kankubaze niba urumva nise ufite akana wowe nese kankubaze umugore yabyaye n'umugabo ntagaba byaye tuzagushingura nika wowe abanyamagambo ariko nese umugabo uyu mugore yabyaye n'umugabo ntagaba byaye iki umuryango wafugo udescribe umuryango ute nuko umuryango ufite umwana nyine umugabo n'umugore n'umwana iyo umugabo ari cyo cyo guturumbaka kigendera nyine ubwo ni ikibazo cy'ishu nyine y'umuryango wa mwasebe nyine tuba tubabonye ibyo simba mutwetse ntabwo tubibonye none se uyu munsi rushobora gushaka cyane cyane wishaka kumurengera bitewe n'ibintu n'ubwo bakari mu mazende aho wishyira wasebe aho wasebe umugira imu yawe wewe se ni wasebe n'abote ziwe zuko yirwa tamako y'abandi bantu ntuje ngo tubirebe byo se birakureba mama Safa nawe ndabushyira mu mwandiko mama Safa se bora bona shasha amakuru yasohotse nuko agiye gusohora gore gore muri iyi minwa ngi nduru ziravuga oya ibyo ni ibivugo Nyinye niravuga yuko gwa muri imenwa. Oya, sawa. Ngo murusenye ngo pastor umva sakubwira. Hakubunda abantu bajyanye ngo pastor ngo yaraje urumva. Ngaramubaza. Ngo ugiye kuguhanurira. Ngo ari papa savara ngo baryanye imenwa. Ngo yego. Reka nawe sha. Ibyo ni se byarabaye. Hako nawe uje uvuga. Niba mbeshye urumva. Aya makuru gucishikana ku muhanda hanga abakinyi ba filme nabo. Urandaza kubategura umwandiko. Oya bagabo nabo ndabashyira ku mwandiko. Mama Sava Nawe rwose umwandiko urimo sinshaka kujya mbiburana imyaka iri kugusiga kandi turi kukureba kavukire sinakwiteza cyangwa wo kuvuga shaka oya oya wo kuvuga abaharano batagomba gutanga kuvuga Anita Pendo Anita Pendo shakuza namo se bamenye bamenye se oya bamenye n'uzamuzane ngiye ndi ku rwego rw'abagore sinje kuvuga ngo abantu nyine baraba ketchup yarabyaye ketchup yarabyaye umugabo ramuze Charahumbe Ugwego rwa ruragaragaye Ubaho ndabiza ufite isoni yarashatse afite nakana Mbagubwira nyine Yego nakabonye kana Ketchup yarashatse Ubuko bwa sawara ubonye Ubuko bwande bwa ketchup Warurimo Kandi ngena bwarobera ni ya mirambo no kurya nyuma Eh yarashatse Yakoze ubukwe Ubwo mwandika uvuye Aho uri ikinyange namaze kubona Ugavuyemo Ugavuyemo ntari Ugavuyemo nakundi Eh Nagasebe ha imbere y'abanyarwanda Ntagasirira nana rivuga neza ko yasebye nawe. Uri mwandiko yavuyemo. Awuvuyemo. Ariko Anita Pendo aracyarimo bitewe nuko umugabo yaramutunze. Anita Pendo arimo kurera abana ariko wabaye ute. Ushaka kumugaruramo. Anita Pendo ni no umwana mwiza. Ni no umustari wa. Ni no umwana mwiza. Urabira nambaje ko namvize mwe. Kuba dafite umugabo ntago bivuze ko yacinka amabere. Ese undara mukene uzi neza ushaka kumubera umugabo se ahubwo wowe. Ako yarasebye. Nise kuba tari kubona umugabo n'ikibazo. Iyo umugabo atabana n'umugore. Igihe n'ikigera za bazaza. Iyo umugabo atabana n'umugore amwita ngo iki? Inde. Umugabo atabana n'umugore amwita ngo iki? Ibyo nabyo nze. Wisha kwitwa. Nise yarapfuye. Nta mugabo nago yapfuye umugabo wara. Nese ushaka kumugira nyine iyo batabana. Iyo batabana. Ako ubundi mikerwa byo nabyita ngo iki? Ibiki? Iyo batabana. Ubundi bajya bavuga ngo iyo umugabo ya Nese umugabo wahukana. Umugabo. Umugabo se umugabo ajya yahukana se? Hahukana umugore. Ubwo umugabo we yarahukanye yaciye iteka. Oya nago zabaze. Ubwo umugabo nyine yazinze utwangushye niko batwa. Mama kimya caga na yari namo bicyana mana. Undi ninde ushaka kuzana? Kire cyo nakubwira cyo ni kimwe ubu ngubu abantu bose b'abastani mu Rwanda hanga batarafatira icyemezo ku bantu. Ako ndanda sha ndanda se nyine abantu b'abakene bose bari mu Rwanda hanga hano badashaka gufata icyemezo. Mutashyiramo n'undi mukire ndibutse. Kete bashabe. Akura afite Nyuma y'amakirizo ukazagira uwo mwenyine abantu batinye kwinjirira.
afite ugiye ufata n'amafoto yifotoze urumva ugiye nguruka igihugu cyose jide fox akurya amafoto afite mu nakabwa kumweru guri no mushora mari sha kutorashora imari muri gosturenze ora mukobwa se nago ze aba yamamariza kuba nusa usuko yabaye nusa brand ambassador we MTN brand ambassador we MTN ntabyo zise uzize rambaraga ziva he wese kutarajya kwiyamamaza ngese nge banora nyine no kudafite bams ubwo nyine nanye ndi ikinyanya buri bams ubwo nayo ubwo ndi ikinyanya rero warasebye wirinde ubwo nayo yasebye rero ubwo shaka gusanga kati mashami sindi butinde kuri ibintu nyuma yaho ubakiye inzu ukabute n'amafaranga menshi ni imyaka ikaba irimo irukanga turi kukureba urabizi neza ko uyu mukobwa ngiye kuba natangiye gukora production nari nzi ko ari umustari mu Rwanda ahangaha ese wowe barakuzi wowe sinzi ikintu akora ngo ni umushoramari ni umushoramari nyine azajya najya kwegera nyine kayiwati niba ari kebi wati yo mu mujyi fashoni ni yawe se kebi fashoni oya afite nuza kabashi ibita kabashi ibyo byose yagezeho nta mugabo ufite icara wige warasebye ngese ari ngombwa ngo ashaka gushaka no guhatirizwa gushaka no guhatirizwa ushaka gusanga akiri muto atarana akeneye gushaka uramwe ari mutonya wese ko utajya gushaka ku myaka yose unesi kankubaza ku myaka urabona ari mutonya inde ku myaka yiwe kati bashaka nyese imyaka y'ubuto y'ingano afite imyaka ingahe no bwizi kutangira kumuburanira subundi afite imyaka ingahe ngera kuze mubura ari mukuru akaba ngo 30 reka mvuge gutyo urakoze urataranuje sha warasebye urwego rwe nurwo urwego rwe nyine ngo twarubonye ariko uyu mukobwa afite amateka ni wo muntu amva ari mu bakobwa batavuga amagambo menshi kandi ubayeho neza umuntu ushobora kwitegera ku buryo ari muri boss babies nawe oya reka reka ntabwo yaba umukobwa akigitse ifaranga bariya bose bataraza bataranamenyekana ntabyo uzi reka tugaruke kuri ariya kuru rero nyuma ya pasiteri akubwira ngo arashaka kugira ngo agutemo ugahita uvuga ngo umupasiteri wategeka ariya avuze ngo iki kariya pasiteri ni inshuti yawe muherese inshuti yawe muherese nge ndamuzi niyo pasiteri rwasebye ntabwo ari inshuti yawe usaba usabwa ipasiteri noneho byasebye ntabwo ari inshuti yawe ese ntabwo inshuti yawe bariya batereka muri abitwe byabo usaba se umva nkubwire wowe bazanagusengera niba ushaka unsengere ntibikurebe ehe kayezu k'imana ngo azansengere kayezu k'imana karaba k'imana se azakurambikaho ibiganza shaka bimbwirije bizina by'abo bantu bashatse kugira ngo bihereje imana ariya kuru nyuma yaho urumva imyandiko yose igiye gusohoka singe muntu wenyine uvuze ibi bintu amafaranga burya ni meza ariko ifite umugabo birakora kugira ngo abantu batareka kukurira cyane nanjye ndi mu bantu babuze amafaranga ya tansiyo muri iki gihugu cy'u Rwanda warasebye ariya kuru yarasebye ubuharyo rwawe afite imyaka ingahe yagera niyo nigeze igihe muri cyo muri za videwo za kera mani videwo za kera za medisari hariya kuri yabaga arimo ntabwo muzi muzemuza abatamu kuroze niba mbeshya ibintu abantu muri kureba ibintu mu makaye ariya kuru ni ntabwo ari mutoya ni uwa kera mani ahubwo uri kurekiye ahubwo uri kumwe gato mu maso birarangira ahubwo umukobwa yari hirinze mwana ashakishije amafaranga yashobora kuba yarakoresha ipasadi sajari iki sajari sajari yikize wenda kujya ahora ari akana gato biriya bintu bifata amafaranga menshi kwanza yanageze no muri nigeria ibyo bintu ndetse nkubwira ngo nimara gukora iperereza ngasanga ibintu ari ibya nyabyo platini yavuze ati niyo muntu wamuje n'uriya mukire wani wati pasenti ntabwo bizi ubwo ngubwo nyine urwego rwabo rwaragaragaye kubera ko n'ubundi umugore wa platini urabizi neza bavuga ko platini ngo baravuga ngo yamuterekagamo igitwe agiterekamo undi hariya kuwo ngo uzabaze se uriya ni urwego rwe mbese ka nkubaze kubera icyo umugore yavuga ni inshuti ntabisobanuye nawe kujya uvuga amakuru wa mwafanya amakuru ngo yavuga ati navuga ati mushiki wanjye ni inshuti yanjye rwose ni nawe wamuje n'iki n'umukire anamuha ibiceri urarura rero ryara rya kiriga iki na filime ngo bamenya uburyo cyo kivuga ati mpobera ati ntamo kandi wuze wowe namaze kubona kuri iki kiriga ariya kuntu yaciye iteka kubera yuko niyo ureba neza urasanga igihe ngo babagamo barashutinga ngo wenda ngo nabamenya ngo yajyaga amubwira ati ngati niba atakurongora nzakwitereramo rwose sinzakigutamo isi hariya kuru ni mu bundi ku myaka ye rero aka kanya imyaka ari birukanka uzashaka nabamenya cyangwa se nutabikora uhasebere sinsubira kugira bamenye niba umuhitiyemo shafi se ko atararongora shafi ariko abagabo mva baratuzabagaruka shafi w'umuhanzi se shafi oya shafi shafi wo kwa bamenya shaha ukina filime shaha ntabwo muzi se umugabo mwiza w'urukara w'ibogari ntabwo muzi w'igikara ushobora kuvuga abantu nka ba shafi urumva abo ba shafi generasiyo yawe ushobora gusanga afite n'umwana hano mutsimbya usoro ko wari uzi ko afite umwana inde aya makuru njyana yumvuganye dumba ari kubivuga ibyo rero nayo mirene bari wanga se ngo afite umwana cyangwa nta mwana afite mbese urabizi neza ikintu bihari ntabyo nzi sica kumenya n'izina ryiwe ariko amakuru y'abantu ubusitani aho ngaho bafite abana
ariko kigari ni ndaye indese kandi abakuru benshi ni ndaye ubwo ngubwo cyase abantu bari mu entertainment bashobora kuba ari cyana mugabo w'indaye uba uzabaze uburi iki muhi jewe se uri umugabo usuri umusore uri umwana so reba umwana ufite utwo nkurwo rwawe uri umwana cyose inyene iclassifying ntano waburiye utangiye kunzamura kandi ndagusomera ushaka kunsomera si cyangwa kubyo ngibyo nimushaka ngo rengera akore abagabo ufite ibisatsi bibi bitageze bidasize bona kanje n'ubujuru faranga muhire nkayabura sinca kugira ngo ariko kuri ibi bintu warakwibye nyine nese wakwemeye wamenye urwego rwawe dore ko kireba wakenyangewe umurongo uko uzamuye wongere umbwire nabi sha wamfura ubwo ni rwandese uragura igihe cyo kwisunga ko ngiye umwandiko wanjye sinaguteguye uri kwipaka akazi kugira ngo uvuge nani kintu bisa kumarira mana sibyo kwipaka akazi umuntu wanjye reka nkubwize ukuri uri kuzana amagambo yo kwishyira abakobwa uyorode kwinuma mukira muwe mwanya yorode kuni se so muzi ko ari umusirikare uzabagabo mwifuza uriya muntu adereke ngo yarashimye sha dereke se n'ubizi ngo aravuga ngo nzakubakira n'ikizu n'amakuru mba abantu bose bwazwikiza hanze ngo babakikize ariko uriya mukobwa se subizi ko amakuru avuga yuko ari uw'irwamagana ayo makuru se ntayo uzi urakora n'uw'irwamagana ngo tuyirwamagana ubwo abataramubona bizabakoraho ikiganiro cyo kirategereje pe sizi ukuntu agisobanura gusa wa mukobwa yode kwini nakuze mbona kuvuga ngo uteye ubwoba na n'izi saha imyaka yawe n'ibitari kwikutageza imyaka 80 buryo ntansumba nge buryo uzi ko umuntu arebe n'ukuntu umuntu akuze agenda ino myaka nese yode kwini mubonye ubona afite imyaka ingahe yode kwini kubera ko yariye amafaranga ya desipora benshi abantu bamuteretse imitwe ari benshi ushobora kuzaba nka nshuti yacu yagize iki ikabyara umwana nyine aromba n'ibinini byinshi yariye bikanga reka shana siwimbaze sinca kujya uhimbaze ibyo bintu byankoraho ndamutse nkuzi ikosa nkari nkuzi ko utajya uheza aha ngaha hashyizemo imbaraga gusa ariko ibyo bintu ni sitori ya danje kubera yuko abantu bagenje kubivuga bose barabatamitse kanyenyeri kavuze ubuhuha buriya rero dukwiriye bizagutungura nawe ku myaka ye n'ibintu yamize urumva bivugwa hanze ko yamaze kumurenga ibintu by'abantu benshi aka kanya bishobora gusanga yuko burya nta n'umwana akeneye umwana we uramuzi ese ni ngombwa ngo mutangaze cyangwa se mushyire muri social media rero n'ubutamuzi ubwo ngubwo si byo ku myaka yiwe ngo ntawe uhari nyine dore kwini umaze guseba abantu benshi bamaze kwirwa kubona aha ngaha wifotoje wunamye wateye akaguru cyo kuza zikurambura umugeri mbega umukobwa wakasa ni imyitozo ziriya ni pompaje se ni imyitozo arabwira ati wishyushye ngo utamuni imyitozo ngororamubiri imyitozo ngororamubiri yawe rero uwakoze igihe cyose ubereka ukuntu ukora na kawushiza na mawubo byose utamu warasebye ubu ntarwiraguze ufite aha ngaha kubera yuko imyaka ishize ibaye myinshi kavukire nanjye nzagutanga n'umuntu utazi ubundi ni ukubera iki yode kwiri ndamuvuga ni umusitari urabizi neza ko bavuga ko atanabaho yode kwiri iriya ni ntuza bivugaga jesikwiza navuga ngo ntagabaho ese wowe jesikwiza ku mubyibuho wawe ubona wakwigondera yode kwiri n'umufunga ufite usaba ko tugeye ariko afite itoto uriya muhungu ntabwo ubona itoto afite ni ikinyange nawe ese ubona ufite itoto nk'irye itoto risigaraga na yangurese iki yangurese ko ari umuraperi ubundi ushaka kumuzana mu iki nyuma yaho ujye yuko urumva umugabo atari purerite yawe nabonye ukuntu wasomeraga amajisha hejuru mwidundadunda aho ngaho nawe ndabireba keke kamera ye ntabwo iki kigega barimo aramamaza iki kigega barimo ahita agura cano na kamera amaje yarasebye nawe wagurishije cano yarasebye wishaka kwishyura inzu wagura cano na kamera narasetse ngo uyu munsi ngo asigaye atuye ku ruhinzi ngo ya ngo wabonye ko yasubira wabonye kuri Bruce Melody nabwo nta kuri kurenza hano hafi ngo asigaye bitumire utwaka asigaye ngo abigihara hejuru azajya gutora no mu ishyamba hagati mana we hasi wowe wazagurishije niyo mpamvu mubwize ukuri yuko urumva niyo wakugira mwiza aka kanya uzajya usimbukira yangu wese kuriya kuko yangu wese nawe urwego tuba turoreye banga nyamirambo yose irabizi neza ko ari umusitari jay polo yahaye kurabo iteye ubwoba mu rwanda urabizi neza irandirimbo urayizi irandirimbo irandirimbo yakuye kuri apofise abantu ahubwo bamwisomeraga rusha bakamishisha bamuterekamo ibitwe tuyingogera ngo abantu babe barazabazana usigaye sinzi neza igihe nari ryowe urumva gusa reka amafoto inkuru zaravuze ba karisa jay polo bavuga ngo ako karisa jay polo ntabwo amutamye igitwe we
Njesenye njene na rimani njene njene Arika ya makura rahu hivishijwe Kuwara yuko urumba Ila mnyaka Chira jene wakani kuri studio hari Ayiko kalisa njene umu promoter sasha Bari promoter wa danji Gumuri umu kumu kwa sasha agamu tagamijitwe Usisago magu mangozi maziraba Nginduru zari maziravuga buri angu wache jetanami Sifu kira hesha wa mfurao Za backstage Eee Nginduru zari avuga gavuga atinu shaku jena kujia kura stage Yaminishi Tora shacha ya baji tora na baji nyakwa kasha Tupena mgongo Baji batora Baji akunirisi Tupena mgongo So mizi kwa nama nyama kuru batora Gase na baji bose Iwaze na uja kuru kawereru munu Urumba Nga MCT unakuguyo Ngari kuselectinga la hanzi Shambaba datino tuza mogaruko yomu bagabo sha Ibyangi byarandi kukubwira Urwego kwa ingresi Yamaze gukora miji yomu jitayu buko bakora ko Abantu nga bakamisho ya mwikundi Biure na wazungu sha Wabajana hanze urumba Ibi nimi na induka Yangura simungu wa hanu yiche amarira miyose Adukiru kajie kura maji wa shaje mjihugu na Norveje njini Hakundi yangura sigatu ye Sigatu ye Norveje Kaka mtoka kajiche recha kajira Oya sigafita ndekani kamutoka keza mgana kabenzi Kumuri yangunge Aziguhiga Asesubi ziko mamawe aru mkungu Mamawe nu mkungu wa mfura Aracha habga na meru yicheri He? Aracha habga na meru yicheri Oyura mgana na wala higa Rugaga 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 nyuma yamera kwa amafaranga wasebye warasebye ubusubizi ugeze n'ubavuka vuga inabi ryo zina uzagira amasurebe ya grezi bagukanda bashira mu banganda zabajyana hehe wowe no kuruba kandi kinyoni kinyo ah na man yuba abantu yowe ukuntu bakanda kinyoni ndavuga kinyoni man yuba abantu ucyuye bagikanda no mu muhogo kikumva kinyoni ikinyoni abantu bazikinyoni mwe mu mbwe kinyoni muzi niki Ikinyane. Ah, yese yomvuze ikinyoni n'igihe. Yuraga kuzera amagambo reka turize reka umwami bishego mu Rwanda hanga agirivuga gimbikane. Muri yumva kugubwire, uri kugira mwizi imbere abantu. Mbabwize uko aka kanya. Urwego hanga rw'abahanzi n'abantu bateye ubwo. Akomanze ko nagiye kwona nkabona. Yavuga cyane. Umva kugubwire. Ira video. Umva ko kotse. Video y'umuntu tago DJ Sony ya. Oya bunuje sha, warayibonye video. Nayo nabonye. Izo video nagiye kwona mbona ba discrime bakoze. Baramubeshyeraga. Baramubeshyeraga. Yego. Nesisira video babuga yarabidekaraye no uwo mukobwa yaje kwiyerekana nyuma ahora ngo nigeze narabye eh video sore nawe witegure nabwe ko ngukunda ariko ni ngombwa gutera umwanzuro wowe ndifata ugakunda umuntu wose go gukunda abantu bizagukoraho wewe ugara gukubesha asekara mu DJ mwisa na kubisotse nagarinyere nasisa singere nazese sereje kuzera muri ko ruko sose rakutegure Niyo byarasohotse binyamako reka bura discreme umuntu akora na Philip Tasha ariko imiro ntago abara kubyemera. Burasara mwana. Cyamwaga gutese kandi yarabuye. Niyo mpamvu DJ Brianne rero rwego rwiwe. Munda zero yo rwose agasubira ngo gukora kumwe amaze guciteka mu Rwanda. Ariko bivuze neza kuri application yakoresha. Application ituma mudaba zero. Nese ni bibwa ko na juice. Ugora ni cyo mu DJ wawe abantu akabahonye. DJ Brianne byitegure warasetse. Kumanipira nabantu buri yo turabiye bintu. Ntuzande kurobura wena jadi wawe nabonye uri mukora urumva aya makuru kugera nkubwira nakwiye kunyama kugira ngo mukarita sinda ndamwaje sinja kuvuga mureke urumva DJ Brianne mahere kuri militaire ubwoba urumva agaciteka ko hari umu DJ mu Rwanda ngaho amaze kwandika iteka ngaho kandi nakubwiye ko iriya mico yabo ntahantu bakora amafaranga nge nakubwiye sinja kubigaruka warasebye ituvana no mu Rwanda rwawe